Njugu, maze ngo bakabimira nk'abamira ubugari, ngo hari amabombe ngo ari kuza, ngo ari kwihurunguza, ngo maze ngo u Rwanda rugahita ruyamira, ngo rugacira bote, bigacira udushati n'amabote na za silipa. Ku munsi w'ejo ngo ibisasu byaba biri guturika ngo ku mupaka wa za Bukavu ndetse n'u Rwanda, ngo maze ngo u Rwanda rukabireba, rukabanza rwakubita igitore mu sosi, rukabanza rukamira, ubundi rugahita rugitamira, rukazunguza, rugacira ububote n'ubukweta. Amakuru rwose mba nayakuye kuri wa mubyeyi w'umukomando. Mu Rwanda dufite umubyeyi w'umukomando, dufite umubyeyi w'umukomando udatinya amasasu. Umugore atambuka mu masasu yemye rwose, nta no kunama. Umugore rwose harya yitwa nde? Ni mama Gasabato? Ni mama nde? Mama urwa Gasabo. Uriya mubyeyi rwose yamuhaye nka data, aragenda agasokoza, agakubitamo isapo y'abasirikare, ubundi agakubitamo n'ikoti, agahita arumanuka urugamba. Hari igihe n'abanyamakuru ye ngira ngo ni umusirikare uri kuduha amakuru, nawe kumva.